Amahoro y'Imana abane namwe, muri kumwe na Pasteur Desire mu kiganiro ubutumwa bukiza, mutegurirwa mukanagezwaho na website agakiza.org. Imana ibaho umugisha, mwahisemo neza kumva iki kiganiro, nziko mudukunda kandi mudukurikiye muri benshi. Reka dusenge. Data mu izina rya Yesu, tugushimiye ubuntu duhaye bwo kumva ijambo ryawe. Reka ineza yawe ibane natwe, uduhe ibihe byiza nk'uko wabiteguye. Amahoro yawe arinde imitima yacu mu izina rya Yesu, amen. Nongeye kubifuriza ikaze mu kiganiro ubutumwa bukiza, mutegurirwa mukanagezwaho na website agakiza.org. Nifuza ko dusoma mu gitabo c'Abafilipi ibice 3 umurongo w'10. Haravuga ngo kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya n'imibabaro ye no kujya nshushanywa no gupfa kwe, ngo hari ingere ku muzuko w'abapfuye, si uko maze guhabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose, ahubwo ndakurikira kugira ngo ahari mfate ico Kristo yamfatiye. Bene data, sinibwira yuko maze kugifata, ariko kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibiri imbere. Ndamaranira kugera aho dutanguranwa, ngo mpabwe ingorano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru. Nuko rero mwabatunganyijwe mwese uko mungana mwe, namwe muba ariko muhuza uwo mutima, kandi niba hari ikibatekereje ukundi cyose Imana izakibahishurira naco. Ariko rero ukuri dusohoyemo aba ariko dukurikiza. Amen. Nongeye kubifuriza ikaze muri iki kiganiro ubutumwa bukiza. Uyu munsi tugiye kuganira kuri insanganyamatsiko ivuga ku gutunganywa hanyuma ukaba mu ijuru mu buryo bw'ubumana. Nagira ngo nkwibutse ko wanditse ibi ari Paulo yandikiye Abafilipi, abandikira amagambo asa nkaho akomeye, ariko ntekereza ko afite icyo ashaka kutwigisha. Gukizwa, maze igihe ntekereza ku agakiza ko ntigahinduka, ni agakiza. Ariko iyo urebye abantu bavuga ko bakijijwe, abenshi iyo urebye imibereho yabo ushobora gutekereza ko batasobanukiwe icyo bivuze gukizwa. Gukizwa ni ubuzima umuntu abaho butandukanye n'ubwo yabagaho kera, kugera ku kigero aho Paulo avuga ngo ubugingo bwacu buhishanwe na Kristo mu Mana. Mu ijambo rimwe, gukizwa umuntu aba yimuka mu ngeso mbi za kera, akimuka muri kamere n'imitekerereze. Abo bantu Petero we yaravuze ngo bitwa ishanga ryera, ni abantu Imana yaronse, ni abami n'abatambyi mu bwami bw'Imana. Gukizwa, Imana iragufata ikagushira ku ruhande. Ntabwo bikubuza kuba umunyarwanda cyangwa se undi wese, ahubwo ubura umuntu mu buryo bw'umwuka Imana yatoranyije mu buryo bwihariye, ukabaho ubuzima budasa nk'ubw'abandi bantu babaho. Ahantu bigoreye nuko abantu bashaka gukizwa ariko bagashaka gukomeza kubaho ubuzima nk'ubw'abandi bantu bose babaho, agakomeza kubesha, agakomeza kuriganya, agakomeza irari rya kera, agakomeza kwangana, agakomeza kubaho ubuzima nk'ubw'abandi bantu bose babaho, ariko yitirirwa Kristo. Bibiliya iravuga ko mu minsi y'imperuka abakobwa 7 bazafata umugabo umwe, bakamubwira ko bifuza kwitirirwa izina rye gusa, ariko bazakomeza kwiyambika no kwirisha no gukora ibindi bintu byose, ariko bakitirirwa izina ry'uwo mugabo. Iyo Bibiliya ivuga umugabo ivuga Kristo, ivuga itorero ivuga umugore, nicyo ico bishatse gusobanura. Iyo urebye amatorero menshi yo mu minsi y'imperuka, ibintu byo abakristo bo muri iyi minsi, abantu bariyambika, baririsha, bambura nk'abandi, babesha nk'uko abandi bose babesha, hanyuma bakitirirwa izina rya Yesu ku cyumweru. Agakiza katarimo guhinduka ntabwo ari agakiza. Agakiza kagomba kuzana impinduka, kuko Bibiliya iravuga ngo abamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye imbaraga zibahindura kuba abana b'Imana. Niba warakijwe hakaba hatarabayeho guhinduka, ntekereza ko utarakizwa. Ukwiye kongera gushakisha ubuntu bw'Imana ku buzima bwawe. Gukizwa byakagombye kuba byarazanye impinduka. Na Yesu yatanze igisubizo, aravuga ngo abantu bazaba bitirirwa izina rye, ariko aravuga ngo abange muzabamenyera ku mbuto zabo. Agakiza kagaragazwa n'imbuto, ntabwo kagaragazwa n'amagambo n'amazina abantu bitwa.
iyo wakwitwa ryose icyo gushakaho ni imbuto. Muri iki gihe niba hari ikintu gihenze kuboneka ni imbuto. Amazina aremereye mu rusengero wayabona, ushakishije insengero nziza n'ibindi byose birahari, ariko ikibazo kubona imbuto z'abarokore nicyo kintu gihenze. Ntekereza ko byaba bitari byiza turamutse dusigaranye ubukristo ku izina, ariko guhinduka ko mu mutima kuba yari ntako, byaba ari ikibazo gikomeye. Yesu yavuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Pawulo ni umuntu yatangiye nk'uko twese dutangira. Yatangiye avuga ngo nshaka gukora iciza, ikibi kikantanga imbere. Iyo usomye Abagalatiya ukareba uko yavuze kuri kamere y'umubiri na kamere y'umwuka, ubona yari umuntu nkatwe twese urwana intambara nziza yo kwizera. Ariko Pawulo yari umuntu ushaka guhinduka. Yageze ku rwego avuga ngo ntabwo ari njye ukiriho, ahubwo ni Kristo aba muri njye, kuko napfanye na Kristo nkazukana nawe. Nta nubwo ari ugupfana na Kristo gusa, ahubwo iyo usomye nk'Abaroma 12:1 n'uwa 2, Pawulo avuga ngo ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana mutange imibiri yanyu ibitambo, niko kuyikorera gukwiriye. Yumvaga ko ubuzima bwe ari ukuba ku gicaniro, ari uguhora apfana na Yesu no kuzukana nawe, no guhora yezwa kuri buri kimwe cyose. Abagalatiya 5:19 avuze kuri kamere, ageze kuri 21 aravuga ngo abakora ibisa bityo bose ntibazaraga ubwami bw'Imana. Ibintu birasobanutse. Gukizwa ni uguhinduka, ni ugutera intambwe. Pawulo yagiye atera intambwe nyinshi ziganisha mu guhinduka. Bigera igihe Imana imugirira icyizere, imujyana mu ijuru rya gatatu, ahantu ntekereza ko nta wundi yahageze. Abona ibintu atabona amagambo abivugamo, yumva ibintu atabona uko abivuga. Hanyuma agaruka aravuga ati nzi umuntu yagiye mu ijuru rya gatatu, abona ibyo byose atashoboye gusobanura neza. Pawulo yari umuntu yateye intambwe zikomeye. Byageze igihe arirata. Iyo urebye ibintu yirase birasa nkaho biteye ubwoba. Yaravuze ngo arirata gukubitwa inga z'Abaroma. Abaroma bagiraga inkoni zibabaza cyane, bakubita umuntu zikazana inyama. Yirata inshuro yatewe amabuye bagasiga yapfuye, Imana ikamugaruramo umwuka. Yirata ubwato bwamenekeye mu nyanja inshuro nyinshi. Yirata gufungwa inshuro zitabarika. Yirata akaga yatewe na bene se b'Abayuda. Yirata ibintu byinshi. Ageze ku byo twirata aravuga ngo mbitekereza nk'amasa. Ntekereza ko muri iki gihe ivugabutumwa risa nkaho rigezweho. Iyo umuntu yabonye ibyo Pawulo yise amase, mbese iyo yabonye ubutunzi bw'isi mu magambo asobanutse, uwo muntu tuba tuvuga ko ari basenza agasubizwa. Ntekereza ko abantu bamaze kujya mu rujijo rwo kumva ko iyo atasenze ngo abone ibyo, Imana itabiri kumwe nawe. Ariko tugaruke kuco Bibiliya ivuga. Yesu yaravuze ngo ubugingo bw'umuntu ntabwo buva mu bwinshi bw'ibyo atunze. Ntekereza ko ibintu twabipanga uko bikurikirana. Habanza gukizwa no guhinduka, ukakira ubugingo buhoraho, hanyuma ibindi bikaza ari umugisha. Tuzabona imigisha myinshi tukiri mu isi. Uko tuzatinda mu isi tuzagenda tubona byinshi byiza bitandukanye, ariko ikintu cyangombwa kuruta ibindi ni ubugingo buhoraho, hanyuma ibyo nabyo bigakurikiraho. Kubigira ni byiza cyane. Iyo umuntu abaye umukire yubaha Imana, Imana iba yungutse umukozi izakoresha mu bwami bwayo. Ariko nanone iyo umuntu abaye umukire atubaha Imana, Satani aba yungutse umupfapfa azakoresha. Ntekereza ko abakize ntabwo ari bo batanga kuruta abandi. Nkunda kuvuga ko abantu bose bakize baramutse bamenye ko gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa, imfubyi zose zarara ziriye. Ntekereza ko abapfakazi bose bakubakirwa abantu baramutse bamenye ko gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa. Kuko hari abantu bafite ubutunzi bukomeye, ariko akenshi n'ibyo abakene barabijya. Abantu ku isi barakize ku rwego rutangaje. Ntekereza ko ubukire bwose bw'isi buri mu maboko y'abantu batagera ku 100. Abo bantu barakize cyane, ariko byose bifuza ko bahora baharanira umwanya wa mbere, kuba uri umukire wa mbere ku isi. Ariko ibyo byose ikibabaje ni uko iyo umuntu bamuherekeje yitabye Imana, nta na kimwe bamuha ngo ajyane. Ibyawe nibyo wabikije mu bwami bw'Imana, nibyo wakoresheje Imana. Ukwiye kubaho ubuzima buhindutse, ubuzima bwejejwe, uri umuntu w'Imana unayikorera, kandi mu bo ugomba kuyikoreramo ni cyane cyane abatishoboye. Hanyuma Imana ikazakwibuka ku munsi, ikazabikugororera, ukazabyambara nk'amakamba mu bwami bw'Imana.
Pawulo yakomeje gutera intambwe zo guhinduka. Yigeze avuga ijambo rya gishumba rikomeye, aravuga ngo mwese mundebereho kuko nanjye nigiye kuri Kristo. Ntekereza ko dufite abashumba bake ku isi. Yahagarara akavuga ngo mumere nk'uko meze, mutekereze nk'uko ntekereza, mwirinde nk'uko nirinda, musome ijambo ry'Imana nk'uko ndisoma, muvuge nk'uko mvuga, mwitware nk'uko nitwara. Ntekereza ko dufite bake batubwira ngo tubafateho urugero, kuko intege nke nabo baba baziziho. Ariko nubwo tutasa n'uwo ari we wese, ntekereza ko dukwiye gusa na Kristo. Kristo we ntahinduka, Kristo ntameze nk'abantu, Kristo ni uwo kwizerwa ibihe byose. Pawulo uyu muntu yari ageze kuri uru rwego, yaje kuvuga amagambo akomeye nk'aya twasomye, aho yavuze ngo umuntu twakwita igihangange yanditse 2/3 by'isezerano rishya, yashobora kubwiriza Aziya yose mu myaka 2. Yaravuze ngo kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe, gufatanya n'imibabaro no kujya nshushanywa no gupfa kwe. Pawulo yagaruka ku kintu kivuga kwezwa no guhinduka, akavuga gupfa kuri kamere, akabivuga nk'ubuzima bwe, ibyo yavugaga yarabizi. Hano uku kumenya Pawulo yavuga hano ntabwo ari ukumenya ko kwiga mu ishuri, ni ukumenya kuri mwihishurirwa, kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe. Yesu niwe wazutse kandi ntiyongeye gupfa, kuko abandi bose bagiye bazuka barongeye barapfa, ariko Yesu we yarazutse, n'ubimva ye irarangaye, ndi umugabo wo kubihamya. Pawulo yaravuze ngo kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe. Uku kumenya Pawulo avuga hano niko dukwiriye mu nzira ijya mu ijuru. Nagira ngo mbibutse ko ntabwo kujya mu ijuru ari amarangamutima, kujya mu ijuru ntabwo ari ibintu biri mu kirere, ni ibintu bifatika. Gukizwa ni uguhinduka, ugatera intambwe, ukaba umwana w'Imana. Nge ntekereza ko, kandi nta nubwo ari ukubitekereza, ntekereza ko ari ukuri, iyo umuntu adahindutse ataraba umwana w'Imana, aba abizi ko byamunaniye. Ubu urabizi ko usambana, urabizi ko wiba, urabizi ko ubesha, urabizi ko utari umurokore mu by'ukuri. Nubwo abantu baba bakwita amazina aremereye, ubyubahirwa mu rusengero, winjira abantu bose bakangaranye, ariko urabizi ko utari umurokore. Urabizi ko impanda ivuze utayumva, urabizi ko ubesha, urabizi ko utabaho ubuzima buri mu kuri, urabizi ko ubuzima bwawe butejejwe, urabizi ko ubuzima bwawe butari ubuzima butunganye. Ubwo buzima bwawe rero butejejwe, uramutse ugiye muri Kristo yaguhindura. Uramutse umumenye, hari icyo yakora ku buzima bwawe. Yaravuze ngo kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe. Uku kumenya ni ukumenya kuri mwihishurirwa, ni uguhishurirwa Kristo, ukamumenya ku giti cyawe, bitari iby'idini, bitari iby'itorero usengeramo, ahubwo kumenya Kristo bigahinduka ubuzima bwa buri munsi. Pawulo yaravuze ngo kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe. Kumenya Imana ni impano y'Imana, ni ubuntu bw'Imana ukwiye gufata neza. Nkunda gutanga urugero nkavuga ngo umusambi uramutse umenya agaciro ufite rimwe ubyutse ugahishurirwa agaciro ufite muri leta y'Ubugande, ntabwo wakongera gutungwa n'iminyorogoto mu gishanga. Wazamuka ukava mu gishanga ukajya mu mahoteli, leta yakwishura kuko barawubaha, bawushize no mu idarapo. Ariko umusambi ujya iminyorogoto, ukanywa amazi adatetse, ukaba mu gishanga, kandi wubashwe mu buryo bukomeye. Ingagi imenye agaciro ifite muri leta y'u Rwanda ntabwo yakongera kwicwa n'imbeho mu birunga. Igiye muri hoteli bayishurira kuko yinjiza amadevize, niba ari ikintu cubashwe no muri passport ibamo. Bitewe n'iki? Ni ikintu gikurura ba mukerarugendo, gifite agaciro. Ariko yo yicwa n'imbeho, iraritisha itiyoroshe, ibyatsi, nibwo buzima bwayo. Iramutse rimwe ibyutse yabihishuriwe agaciro ifite n'ukuntu yubashwe, ubuzima bwayo bwahinduka. Ariko ibyo ntiyahawe kubimenya kuko ni inyamaswa. Nagira ngo mbibutse ko hari abantu baba muri Kristo Yesu nta hishurirwa bafite, ntibazi abo bari bo, ntibazi ico Kristo yakoze ku musaraba, baraho mbese twabyita kugendera mu kigare. Bari mu kigare cy'abarokore gusa. Kera murabizi ko gukizwa byari biteye isoni, umuntu yarakizwa akanabitoterezwa, ariko ubu gukizwa bigezweho. Ahubwo iyo utari umurokore, iyo udafite icacu usengeramo, biba bisa nk'aho bikojeje isoni. Rimwe na rimwe hari ubwo ubaza umuntu ukomeza ati wakiriye Kristo umwami n'umukiza, aho bati nsengera kwa runaka, agahita avuga izina ry'umu apotre ukomeye cyangwa se idini rizwi mu Rwanda, kugira ngo akwentimida, akumvishe ko
afite abo asengera. Ariko kuba usengera mu rusengero rukomeye no guhinduka ni ibintu bibiri. Kuba uririmba muri korali ikomeye, kuba ukora imirimo y'Imana mu rusengero, no kuvuka ubwa kabiri ukaba umwana w'Imana ni ibintu bibiri. Hari abantu bazavuga ngo twarira, twanywera, twakora ibitangaza mu izina ryawe, ababwire ngo ntabwo nigeze mbamenya, ubu nibwo bwa mbere mbabonye. Kandi bari bafite amaministeri akomeye ku isi avugwa yubashwe, ariko batarigeze bavuka ubwa kabiri. Nagira ngo mbibutse ko gukizwa no guhinduka no gutera intambwe. Paul hano yatubwiye ngo kugira ngo menye n'imbaraga ze, shushanywe n'urupfu. Ngo n'icyifuzo yari afite. Tekereza umuntu uvuye mu ijuru rya gatatu, tekereza umuntu nka Paulo ugifite icyifuzo cyo kumenya. Dufite abantu yaje mu rusengero akahamara imyaka 2-3 ahita yigira umutagatifu, akumva ko kwezwa bitakimureba, akumva yarangije kumenya byose muri Kristo, agasigara acira imanza abandi, abakizwa n'abadakizwa, ukagira ngo bamuhaye kubarura abakijwe n'abadakijijwe. Ariko gukizwa twese biratureba, kwezwa ni inzira dukwiye gukomeza kuzageza ubwo tuzava mu isi. Yaravuze ngo kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya n'imibabaro. Hano icyambere ni ukumumenya ku giti cyawe, hanyuma ikindi ni ukumenya imbaraga zikorera muri Kristo Yesu, ari nazo zamuhesheje kuzuka. Abantu benshi ntabwo bazi imbaraga zikorera muri Kristo Yesu, ntabwo bazizi. Niyo mpamvu umuntu agwara umutwe akumva yahita ajya gushaka imiti ya kinyarwanda mu buryo bwo kuraguza. Umuntu yagira ikibazo aho kwiringira Imana, akaba afite runaka yiringiye, ariko rimwe na rimwe abantu barahemuka, sabo kwizerwa iteka ryose. Aho kugira ngo wumve ko Imana ikomeye mu buzima bwawe, ukajya wirata kuzinanye n'abakomeye. Rwose kubamenya ni byiza cyane, kubuzinanye na runaka bakomeye, ariko Imana ikwiye gufata umwanya wa mbere mu buzima bwawe no mu mibereho yawe. Ibyo wakwiringira byose, byaba amafaranga, byaba ubwenge bwawe, byaba abakomeye, ibyo wakwiringira byose bishobora kutamara igihe kinini, ariko kwiringira Imana bizatuma ubana neza nayo muri iki gihe no mu kizaza. Hano Bibiliya yatubwiye ngo kugira ngo menye n'imbaraga ze, shushanywe n'urupfu. Dukwiye kumenya imbaraga zazuye Yesu ko zigikorera mu itorero kandi ko zikibana n'abantu bizera. Hanyuma no gufatanya n'imibabaro ya Kristo. Yesu yaravuze ngo umuntu nashaka kunkunda yiyange, yikorere umusaraba, aza nkurikire. Ntekereza ko mu by'ukuri ukuri kuhari, gukurikira Kristo birimo imibabaro. None se uzi ko abandi iyo bahuye n'ibibazo bafite ukuntu biruhura? Umuntu aragenda kiba, hanyuma cyangwa se akambura, agakora fagitire z'impimbano, agashaka kurikura mu kibazo. Ariko iyo ukijijwe ntabwo watinyuka gukora nk'uko abapagani bakora cyangwa se abadakijijwe bakora. Ibyo bizana imibabaro. Niba wari kubona akazi ariko ntukabone abandi hari inzira banyuzemo utemerewe, niba abandi mushobora kurangurira hamwe n'undi muntu agahita wacuruza kunguka, akajya kurangura kabiri utarajyayo na rimwe bitewe nuko afite uburyo acuruzamo ariko utemerewe, bizana imibabaro mu by'ukuri. Ariko Yesu yavuze ko inzira ye ari inzira nto iri kumwe n'indi nzira y'igihogere nini atacibuza. Izi nzira ziri hamwe ariko ntabwo zigana hamwe. Yesu yavuze ko inzira imwe igana mu kurimbuka, indi nzira ikagana mu bugingo buhoraho. Hano Paulo yavuze ngo kugira ngo menye n'imbaraga ze, nshushanywe n'urupfu rwe. Umuntu ari muri iyi nzira iganisha mu kurimbuka, akumvisha ukuntu ari mu nzira y'ukuri, akagaragaza no kukwemeza ko nawe akijijwe. Ariko nababwiye ko Yesu yavuze ngo bazatumenyera ku mbuto zacu. Iyo bavuga ngo gushushanywa n'urupfu rwe, gukizwa ni ukwemera gupfana na Yesu no kuzukana nawe. Kandi gupfana na Yesu ntabwo ari ugupfa mu mubiri, ni ugupfa ku ngeso. Ugapfa ku ngeso. Sinzi niba wadukorera Kariste ukavuga ati naje mfite ingeso 5 zananiye, nifuza ko Yesu ankiza, hamaze gukira yenda mweshatu hasigaye mwebyiri. Sinzi niba warakiriye impinduka ukabuzi aho gejeje gukizwa no gupfana na Yesu. Hano yavuze ngo ahari kugira ngo ngere ku muzuko w'abapfuye. Ndashaka kuvuga umuzuko mu buryo bubiri. Iyo Paulo avuga ngo kugira ngo ahari ngere ku muzuko w'abapfuye, ntabwo bishoboka ko umuntu azuka atapfuye, ntabwo bibaho. Umva uko Yesu yavuze. Yaravuze ngo ni ukuri iyo akabuto kataguye mu butaka ngo gapfe, kaguma uko kari konyine. Ariko iyo kemeye kujya mu butaka kakabora, kabasha kwera izindi mbuto nyinshi. Yesu ayatugarura ku kwemera gupfana nawe no gupfa kuri kamere no kubaho ubuzima buhindutse. Iyo ufashe akabuto kamwe
wenda k'ikigori cyangwa se igishimbo ukagashyira mu butaka habamwo ubushuhe bukomeye bumenagura sha gihu cy'inyuma cumye, hanyuma akari imbere kakagondora. Nagira ngo mbibutse ko ku bwa kamere twarabo kurakarirwa nk'abandi bose, ariko ku bw'ubuntu bw'Imana iyo wemeye gupfana na Yesu no kuzukana nawe, imbuto y'Imana irakura mu buzima bwawe. Ntuba ugifite umutima wa kamere, ukagira umutima wari muri Kristo Yesu, ukakira impinduka itangwa na Kristo Yesu. Ahantu abantu bibagorera nuko abantu badashaka kwemera ubuzima bwo gupfana na Yesu no kuzukana nawe, bakabaho mu matorero gusa ariko bataremeye guhinduka no gupfana na Yesu. Iyo umuntu yemeye gupfana na Yesu no kuzukana nawe, ubuzima bwe burahinduka, akabasha kwera imbuto zose Imana ishaka, akagira ibyishimo, kwihangana, gusenga, guca bugufi n'ibindi byose Imana itanga. Hano Pawulo yatubwiye ngo kugira ngo menye n'imbaraga ze, nshushanywe n'urupfu rwe, hanyuma ahari ngere ku muzuko w'abapfuye. Ni ikintu Pawulo yamaranira kugira ngo agereho. Hanyuma aravuga ngo kwemera gupfana na Yesu ukazagira no ku muzuko w'abapfuye, uku ni ukuzuka kumwe, ariko hari ukuzuka noneho kw'abapfuye kwa rusange. Impanda izavuga, abapfuye bazazuka, bazatubanziriza, hanyuma natwe duhinduke dusanganire Yesu ku bicu. Nagira ngo mbibutse ko umuntu azazuka ni umuntu yapfiriye muri Kristo Yesu. Abantu benshi bazazukira gukorwa n'isoni, abantu benshi bazazukira gucirwaho iteka, abantu benshi bazazukira kumwara bitewe n'uko batemeye kubanaho ubuzima na Kristo. Hanyuma Pawulo yavuze ngo si uko maze guhabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose, ahubwo ndakurikira kugira ngo hari mfate ico Kristo yamfatiye. Mwibuke ko turaba Imana yaremye ituremeye imirimo myiza yose muri Kristo Yesu, kandi iyo yifuza ko tuyigenderamo mu buzima bwa buri munsi. Pawulo yarafite agakiza gafite intego, katara ko kwinezeza, katara agakiza ko kubaho gutyo gusa, ahubwo yaravuze ngo hari ikintu Kristo yamfatiye, nifuza kumarana kugira ngo ahari mfate ico Kristo yamfatiye. Ni iyihe ntego nkuru mu buzima bwawe? Ni ikihe cyitegererezo ufite mu nzira ijya mu ijuru? Hari ikintu wumva Kristo yagufatiye? Ico Kristo yagufatiye cyatumye uhomba iby'isi, cyangwa urashaka kujyana iby'isi hanyuma ngo uzafate n'ico Kristo yagufatiye? Ntabwo bishoboka. Hari bimwe ugomba kurekura. Nibura nakubwiye ko agakiza kazana impinduka, ukaba uzi ko hari ubwo wabeshaga ukaba warabiretse, hakaba hari ibintu wigomwe ku bwa Kristo Yesu. Nubwo byababaza kamere, ukemera gupfana na Yesu no kuzukana nawe, ariko ukaba uzi ko ari ikintu Kristo yagufatiye. Ibyo bizana indangagaciro z'abana b'Imana. Pawulo yavuze ngo ndiruka cyangwa se ndasiganwa cyangwa se ndamarana, ndakurikira kugira ngo ahari mfate ico Kristo yamfatiye. Hano yavuze ngo bene data, sinibwira yuko maze kugifata, ariko kimweco nibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibiri imbere. Pawulo yari umuntu ari smart mu buryo bwose. Yari umunyabwenge, yarize, yari umuyahudi wo mu maraso, yirasa ibintu byinshi. Yavuze ko ari umuroma utarabuguze. Hanyuma yari umuntu yubashwe ku rwego bashobora kumuha impapuro yinjira mu rukiko rw'abayahudi nta kibazo agize. Yari umuntu bategerejeho ibintu byinshi, yari umuntu yatoteza abizera, yari umuntu mu by'ukuri afite ibintu byinshi yakwirata. Yagiraga ishaka ry'Imana yabo n'ibindi byinshi. Muribuka ibintu yirasa uko bingana. Ariko tekereza uyu muntu kugira ngo arekure, mbese agabanye ibiciro, agere kuri iki kigero, yavuze amagambo akomeye. Aravuga ngo si uko maze kugihabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose, ahubwo ndakurikira kugira ngo hari mfate ico Kristo yamfatiye. Cyatumye arekura bya bindi byose. Nagira ngo nkubaze akabazo gato. Hari ikintu wumva waretse ku bwa Kristo ukavuga ati mu by'ukuri kuba utakijya mu kabare, hari n'abantu batanywa inzoga kandi badakijijwe? Kuba utanywa itabi, hari abantu batarinywa kandi batari abarokore? Ariko urumva hari ikintu waretse ku bwa Kristo? Urumva hari ubuzima ubanyeho na Kristo bwawe bwa buri munsi? Pawulo yavuga ngo ndumva ntararangiza gutunganywa rwose. Mwibuke ko mu Filipi 2:5 havuga ngo mugire muri mwe wa mutima wari muri Kristo Yesu. Nagira ngo ngusabe wige kubaho ubuzima burimo Kristo. Ibintu Kristo atavuga nawe ntuzabivuge. Ibintu Kristo atakora nawe ntuzabikore. Ibintu imyitwarire Kristo atakwitwara nawe umwenda Kristo atakwambara nawe ntuzawambare. Ahantu Kristo atakwicara nawe ntuzahicare.
kandi ibyo biroroshe ni ukumva ijwi ryo mu mutima ukajya uvuga ngo ndi umukristo, nkwiye kwihesha agaciro, nkwiye kuba mfite indangagaciro za gikristo. Abantu bandebye bagatuma data wa twese ahimbazwa, batanyibazaho niba ndi umurokore cyangwa ntariwe. Paulo yavuze ngo si uko maze kugifata, ahubwo ndamarana kugira ngo ahari mfata icyo Kristo yamfatiye. Yavuga ngo bene data sinibwira ko maze kugifata, nubwo bamubonaga nk'igihangange, nk'umuntu maze gutera intambwe, maze kugera kure mu birebana no kwezwa. Yaravuze ngo sinibwira yuko maze kugifata, ariko kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibiri imbere. Hari ibintu yari yarahishuriwe. Sinzi niba hari abantu basomye agatabo k'umugenzi badukurikiye. Mu gatabo k'umugenzi muri bukaba mukristo wageze mu isoko mburamumaro, umubwiriza butumwa yabaje iruhande ababaza ubuhamya bw'ibyababayeho, ngo arishima aravuga ngo sinishimishwe nuko mwageragejwe, ahubwo nuko mwageragejwe mukabitsinda. Agatabo k'umugenzi gakomeza kavuga ko yababwiye ibigiye kubabaho, harimo n'umwe azapfira muri iyo soko mburamumaro. Arangije arababwira ngo ngiye kubabwira ibintu muzitondera. Aravuga ngo icambere, ubwami bw'Imana buhora imbere yanyu. Mumenye ko ikintu mukurikiye kuruta ibindi ari ubwami bw'Imana. Nagira mbabwire ko kubaha Imana, gukizwa no kuba twarakiriye Kristo mwami n'umukiza, byaduhesheje kuba abana b'Imana. Ubwami bw'Imana bukwiye guhora imbere yacu. Ikintu ukajya wumva ko uri umugenzi n'umwimukira mu isi, ukamenya ko uri umuntu Imana yashize ku ruhande. Imana yifuza kuzajya mu gihugu cyiza kuruta isi, ari ryo juru turirimba buri gihe tuvuga ko twitirirwa. Arababwiye ngo ubwami bw'Imana buhora imbere yanyu. Icya kabiri yaravuga ngo mwizerane umwete ibitagaragara. Ntabwo tubaho mu buryo bw'ibigaragara, tubaho mu buryo bw'ibitagaragara. Aha niyo Paulo agaruka akavuga ngo ndiruka kugira ngo mfate icyatumye mfatwa na Kristo Yesu, kandi sinibwira ko maze kugifata, ahubwo nibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibiri imbere. Gusingira ibiri imbere bivuze ko hari ibindi bintu areba imbere nubwo bitagaragarira amaso y'abantu, ariko hari ikintu gituma akurikira Kristo. Aho yavuze ngo impamvu tumarana tukagoka nuko twiringiye Imana. Paulo ahangaha yavuga ko hari ikintu akurikiye. Mu gatabo k'umugenzi hari ikindi kintu cya gatatu yarababwiye ngo mutaragira muri yasi yindi mwe kuzagira ico mukunda. Ahantu ni ihurizo rikomeye. Gutunga iby'isi byose utabikunda, gukira ariko bikaba bidafite umwanya mu mutima wawe, ibi ni intambwe abantu benshi bakwiye gutera. Nagira ngo mbibutse ko tuzabona imigisha myinshi turi mu isi, ariko ubwami bw'Imana bukwiye guhora imbere yacu. Dukwiye kwizerana umwete bitagaragara. Ntabwo dukwiye kugira ikintu dukunda, kuko Paulo yaravuze ngo isi indeba mbambye nayo ikambona mbambye. Nico kigero yaragezeho, kuba iby'isi abifite ariko bidafite umwanya mu mutima we, bitamuyobora ahubwo byo abiyobora. Aha ni Imana ifata umwanya wo kudutunganya kugira ngo niguha icubahiro kitazakuyobora, ahubwo umenye ko hejuru yabyo hari Imana yubashwe kuruta ibindi byose. Niguha amafaranga, Imana izakomeze gufata umwanya wa mbere, amafaranga ntazasimbura Imana. Kakantu mvuze karakomeye, kuko Abisirayeli bakize imyaka 40 mu butayu. Imana yifuza kubigisha ko umuntu adatungwa n'umutsima gusa, atungwa n'ijambo ry'Imana. Irababwira ngo nimumara kugira mu gihugu c'amasezerano, mugahunika mu bigega, mukagenza bibu mutahinze, mukaba mu mazu mutubatse, muzirinde ntimuzibagire Imana bakuye mu gihugu ca Egiputa ikabatungira mu butayu imyaka 40. Nagira ngo mbibutse ko umuntu wese yibagirwa vuba. Iyo umuntu amaze iminsi birashonje yakwemeza ko kuva vuka atarajya, umuntu wese yibagirwa vuba. Abisirayeli nubwo iryo jambo ryabananiye, abarenze 2,000,000 bagapfira mu butayu, nagira ngo mbibutse ko n'ababashije kwinjira mu gihugu c'isezerano nabo bagezeyo barakiranirwa. Nibyo byavuyemo ubunyage bw'imyaka 70. Nagira ngo mbibutse ko hano Bibiliya yatubwiye ngo nibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibiri imbere. Hano havuze ngo ndamaranira kugira aho dutanguranwa ngo mpabwe ingorano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru. Paulo kuko yarazi ibintu by'imikino, kandi ni Roma nabwo hari no mu Bugereki n'ibindi hose yarahageraga. Uko imikino murabizi ko na n'ubu Atene mu Bugereki imikino iba ari ikintu bashira imbere. Paulo yarazi gusiganwa ico bivuze. Yavuze ngo ndamaranira kugera aho dutanguranwa ngo mpabwe ingorano zo guhamagara kw'Imana. Ngira ngo aha yaravuze mu buryo bw'imikino. Nagira ngo mbabwire ko kugira ngo umuntu ahabwe ingorano zo gusiganwa kwe nuko
aba yariyandikishije, akambara imyenda yabugenewe, akahagerera igihe, hanyuma akanyura mu nzira yategetswe, yahagerera igihe bakabona kumuha igihembo. Hari abantu bazi ko bazagororerwa ariko ubuzima babaho budatunganye. Hano yavuze ngo reka ndababwire, nari umugabo ntihabwa intebe. Ikintu kizatuma ugororerwa ni ukuba warageze aho utanguranirwa, ni ukuba warageze aho Kristo aguhamagarira kugera. Ntabwo mu ijuru hazabamwo amarangamutima mu guhemba, ntabwo mu ijuru kujya mu ijuru hazaba harimwo amarangamutima nk'ayari mu nsengero. Mu rusengero iyo utura menshi, iyo uri umukire, aho yakura hose ntibitureba, icyo gihe rwose uba wubashwa mu rusengero, nta bintu byinshi. Ariko Kristo we aramutse aje guhemba, sinzi ko yashingira ku by'abashumba bashingiraho. Ntabwo azahemba akurikije amarangamutima, ntareba ibyo wakoze, areba icyaguteye kubikora. Ubwinshi bw'imirimo wakoze si byo bifite agaciro, ahubwo ni iki cyaguteye kubikora. Azahembera umuntu icyaguteye kujya muri iyi nzira, icyaguteye kumukurikira, azaguhembera icyatumye umukorera. Ko hari n'ababikora kugira ngo bifotoze, hari n'ababikora kugira ngo babyubahigwe, mu mvugo y'iki gihe babyita kubaka izina. Hanyuma Paulo yakomeje avuga ngo nuko rero mwabatunganyijwe mwese uko mungana mwe, namwe muba ariko muhuzu uwo mutima, kandi niba hari ikibatekeresha ukundi cyose Imana izakibahishurira naco. Ariko rero ukuri dusohoyemwo aba ariko dukurikiza. Hano byumvikana ko hariho itsinda ryitaye ku gutunganya. Nge numva abashumba benshi bavuga ngo mu Rwanda hari amasezerano ko ububyutse buzatangira mu Rwanda bugakwira isi yose. Rimwe na rimwe tukamanika amadarapo ko ububyutse bwatangiye, buri torero ryose rirabwiyitirira, amatorero avuka buri munsi. Ngira ngo muri RGB handitse imiryango ya Kristo irenze 1,000. Ikintu kibabaje ni kimwe, ni uko iyo miryango ivuka niko n'ibyaha byongera mu gihugu. Urubyiruko rukomeje kunywa ibiyobyabwenge, abantu bakomeje kujya mu buraya, abana bakomeje kuba mu muhanda bazerera, ibyaha birakomeje kugwira. None ukibaza uko abashumba umubare w'abashumba uko uzamuka niko n'ibyaha bizamuka. Ubusanzwe umubare mwinshi w'abashumba wakagombye kugabanya ibyaha, ariko niba ibyaha bizamukana n'abashumba, sinzi icyo bariho barakora. Ntekereza ko iba intego ari ukuzana abantu kuri Kristo Yesu, umuntu wese akumva icyo kimushishikaje, twabona abantu benshi bahindukirira Imana. Ariko ibyaha bikomeza kwiyongera, n'imibare y'amatorero n'abashumba nayo ikiyongera. Ntabwo nzi neza bose ko intego yabo ari ukuzana abantu kuri Kristo Yesu. Hano Paulo yavuze ngo nuko rero mwabatunganyijwe mwese uko mungana, namwe muba ariko muhuzu uwo mutima, kandi niba hari ikintu kibatekeresha ukundi Imana izakibahishurira. Aha Paulo yavuze ko abatunganywa ni itsinda, wenda rishobora kuba ritagaragarira amaso, ariko hari itsinda ry'abantu bariho baratunganywa, hari itsinda ry'abantu bariho barezwa. Rero nubwo abantu biyitirira ububyutse, buri muntu wese agashinga itorero akagyitirira ububyutse, ko ububyutse butangiriye mu Rwanda bukomeje no ku isi hose, ariko mutekereza ko ubwo bubyutse yego burahari, ni bande bazabukoramo? N'abantu bemeye gutunganywa, n'abantu bemeye gupfana na Yesu no kuzukana nawe. Reka mbabwize ukuri, igihe kiri imbere abantu bazabasha kugikoramo n'abantu birinze bakaba inyangamugayo, bakemera gupfana na Yesu no kuzukana nawe. Abasigaye bose barabesha, abasigaye bose iminsi izabahinyuza, abasigaye bose babikora kubw'inyungu zabo, ariko Kristo afite itsinda ry'abantu ari haratunganya. Abo ntibashingiye ku idini cyangwa itorero iryo ari ryo ryose, ni abantu Imana irimo gutunganya mu buryo bwayo. Abo bantu bazava mu matorero ya Gikristo yose, Imana irimo kubatunganya, batunganywa mu buryo butandukanye. Bamwe baca mu mibabaro, Imana ikabigisha kwihangana, Imana irimo kubigisha kunyurwa, Imana irimo kubigisha. Abo bantu bazazamukisha amababa nk'ikizu, bazagenda ku isi hose babwiriza ubutumwa bwiza. Icyo gihe ntabwo hazaba hakiri amacakubiri y'amadini. Rimwe na rimwe itorero rimwe rishobora gutegura ibirori, irindi ntiribizemo, bitewe n'uko buri wese aba yumva ibyo ari byo biri ukuri, bigatuma atita ku by'abandi, akajya wumva ibye ari bukijwe wenyine, abasigaye bose akabacira imanza. Ariko abatunganyijwe bari muri Aziya no muri Amerika no muri Europe no muri Oceania, hari umunsi umwe Imana izashiraho network ibahuza, hanyuma bakorera Imana, nibwo bubyutse buzategurira Yesu kugaruka. Muri iki gihe itorero rasa nk'irisinziriye. Mu byashuwe haravuga ngo kuko wibwira ko wambaye kandi wambaye ubusa, wibwira ko ureba kandi uri impumyi, wibwira ko uri umutunzi kandi
uri umutindi wo kurengerwa. Iryo ni itorero ryo mu minsi y'imperuka ryabwirwaga. Iyo tuvuga itorero ntiwumve idini rimwe, ahubwo wumva amatorero yose ya gikristo. Abantu bibwira ko bareba, ariko mu by'ukuri bafite ubuhumyi butuma birebaho, bitekerezaho. Abantu bakibwira ko bambaye, kandi mu by'ukuri ibyaha byabo bigaragara, basa nkaho bambaye ubusa. Aho umuntu akubwira ngo wako nkizwa nka runaka natuma mbyihorera. Aho abantu bibwira ko bakataje, bamaze gutera intambwe, ariko ubuzima bwabo butarahindutse. Ariko hari abandi bantu barimo gutunganywirizwa gukora imirimo yose. Aho niyo Bibiliya ivuga ngo umuntu niyeza akitandukanya n'ibidatunganye, azahinduka igikoresho cy'icubahiro kigirira nyiraco umumaro. Nagira ngo dusengane. Hari ahantu wumva ukwiye gutungana, hari ingeso wumva ukwiye guhindukaho. Ntukwiriye gupfana na Yesu no kuzukana nawe ugahinduka ku ngeso za kamere. Reka dusengane. niba ukijwe aribwo bwa mbere cyangwa waraguye, Imana ikubabarire kandi ugaruke mu nzira y'ubuntu bw'Imana. Data, mu izina rya Yesu, gushimiye abantu bose bakwakiriye nk'umwami n'umukiza aribwo bwa mbere, bakaba bemeye kwinjira mu nzira yo gutungana. Wandike mu gitabo cy'ubugingo kandi ubahindure kuba abana bawe. Abasubiye inyuma ubaha imbaraga, ubakomeze, ubiteho muri byose, kandi bakomeze gukomera muri iyi nzira yo kwezwa no guhinduka. Tubonye ikigero kuri Pawulo, udushoboze mwami guhinduka, kandi ubuntu bw'Imana bubane natwe. Ufashe abari mu mibabaro itandukanye, abagwaye, abashonje, abari mu bitaro, abatabonye uko bajyayo, abagutegerejeho ubuntu bwawe, bose bakubone, ubuzima bwacu bube buhindutse mu izina rya Yesu. Amen. Mwari kumwe na Pastor Desire mu kiganiro ubutumwa bukiza, mutegurirwa mukanagezwaho na website agakiza.org.